ikaze ku isimbi rya Yesu TV muri kumwe nanjye isimbi rya Yesu coach counselor mentor motivator my family my first ministry My family, my first ministry. Turabashimiye mwese aba member ba my family, my first ministry. Ujye ukanda kuri video ya isimbi rya Yesu uhita unavuga ngo my family, my first ministry. Birakaduhama birakaba byo turakagira umuryango turakagira amahoro mu muryango turakagira abagabo n'abagore babana bakabyara abana bazavamo abagabo n'abagore bejo hazaza abagabo n'abagore bejo hazaza n'igihe tuzaba tutakiriho abantu bajye baba abagabo n'abagore iri shyano ryateye ry'abagabo babana n'abagore babana riragatsindwa mu izina rya Yesu uwo mwuka turawukubise turawanze turabyanze turabyanze kuri twebwe n'abana bacu so umuntu uvuga ngo my family my first ministry wese included harimo ko umugabo aba umugabo w'umugore masculine feminine ibyo bindi bya confusing n'abantu babaye confused turabasengeye n'abacu n'inshuti zacu n'abavandimwe bacu n'abantu tuziranye n'abantu bari kure kera twari tutwara ibintu biri kure ariko ubu ngubu mu bantu bose muziranye ntiwaburamo umwe abantu bose tuziranye nabo tutaziranye batewe n'icyo kintu n'icyo cyago turabasengeye mu izina rya Yesu iyo ndi gusenga mbasengera kimwe n'abandi bantu bose bakeneye kubona Imana mu buzima bwabo so n'ibyago bikomeye rimwe na rimwe abana benshi babigiyemo kubera ko imiryango yari ifite amakimbirane ngira ngo bakabona ko umugabo n'umugore kubana bitera urusaku noneho bagahitamo kuba confused kuri nta busobanuro twabiha biragatsindwa ari ibintu bya satani so uyu munsi rero tugiye kwigana sije iryoshye tukomeza kubashimira ko mukomeje kwiga mukomeje kuri replying abakenera special moment a counseling in private nubundi na hano twatubwira mu tips tumwe na tumwe twa motivation ibintu byinshi bitandukanye ariko hari igihe ugubwa gitumo n'ikintu cyangwa ukagenda wumva ibintu bitangiye kukubana byinshi ukabukeneye une personne de confiance ukabukeneye the right person ukeneye ahantu hari safe space uri kumwe n'umuntu ushobora kubwira ibintu uzi neza ko ibintu uri kuvuga ari kubyumva so sindi Kampala hari n'abandi benshi ngira ngo bakore ibi bintu ariko niwumva byanze ukumva urenda guturika urenda guhamagara mama urenda guhamagara papa urenda kwitanga ahantu mu bantu batari nyabo bo kukumva uzaze tuzakwakira mu gihe tutari twitaba telefone yawe uzandika ka message wandike WhatsApp mu gihe tutaragusubiza WhatsApp yawe uzahe wihanganye gatoya tuzagusubiza impamvu igihe tuzavugana igihe tuzaba turi kumwe uzabibona ko ntajya mfata telefone ndi kumwe n'umukiriya ubwo rero icyo gihe uzihangana kuko ushobora kuba wahamagaye ukandika message nkiri kwakira abandi ariko uhumure zakugeraho nzabageraho rwose kandi cyane aba online murabizi tujya dukorana online kwa kabiri no kwa gatandatu abo mu Rwanda abari mu Rwanda ntukambwire ngo uri Huye ngo urumva ngo ndi Gisagara ngo sinashobora kuza ntago wakora online ndabafite abakiriya banjye bajya bava Icyangugu ndabashuje cyane abava Igisenyi ndabashuje cyane abava ahantu kure hashoboka ku buryo n'ubunebwe bukomeye twese tugera I Kigali twese tugera hano kabisa kete niba nzategura amasesiyo n'izi Igisenyi cyangwa nkajya Icyangugu nkabategurira iminsi ibiri nkaza nkakorera aho ngaho nabwo mwakwipanga mukihuza muri nkabangaye mukavuga ngo twebwe turashaka ko uzaza nabyo byakunda naza kubera ko ibyo nkora ni ku bwanyu ntabwo ari njyewe nikorera yes ntabwo nikorera nkorera mwebwe so uyu munsi tugiye kwigana ibintu icumi ibiryo icumi umuntu ashobora kurya
kugira ngo libido yiyongere. Libido ni ibintu bituma sexe iryoha mu rugo, imibonano mpuzabitsina, ngira ngo wenda abandi bambwira indimi, ariko ndatekereza ko nta muntu utazi icyo bita sexe mu niba ari icyongereza, niba ari n'igifaransa, niba ari n'iki, ubifate gutyo. Tukagira akanyarwanda, si byo? Ibintu icumi umuntu yarya bigatuma sexe iryoha. Tukayirwandindarize, si byo? Tukagira akanyarwanda ko kajambo kugira ngo bimfashe kubivuga neza. Murabizi kwisije ari tabu mu muco wacu, murabizi kwisije ari ibintu bavugira mu gikari, wanabivuga ukabura inshinzi, ukabura indaya, bya bintu ntabwo bikunze kuvugwa, ariko byaba bibabaje. Mbaho udutips twose, icyo cyose nkikoreho kandi kiri mu nkingi zikomeye z'umuryango, z'urugo. Ni ikibazo gikomeye cyane, kuko dufite ingo nyinshi zifite amakimbirane, zispekula, zikavuga ibibazo bafite, ariko wabireba ukabona hari ahantu hariyo ikibazo. Hari ikibazo mu cyumba cya sex, hariho ikibazo. Abantu ntago bari friends, ntago bari inshuti, cyangwa ntibimacinga, ntibiryoshye, ntibiryoshye. So niyo mpamvu rero nateguye ibiryo icumi mube hafi, hanyuma ndababwira n'utundi nyuma yaho tw'udutips dukomeye tugenga sex iryoshye, iri epanui, iryoshye mu rugo. So mumbabarire, ndi umunyarwandakazi ugira umuco, ugira isoni, ikinyabupfura, ntago nkunda kuvuga ibintu nk'ibi, ariko ibintu byose bifite akamaro ku buzima bw'umuntu. Ntekereza ko ubona kwambara ishusho y'umuganga nkabivuga kugira ngo bikugereho. Ntabwo mwese nababona ngo mbije mbibabwira awiklo, hari n'utagira courage yo kubibaza, ariko hano ngiye kubibabwira kugira ngo my family, my first ministry, kariya kantu nikakwice, uriho urazira ukagenda uvuga ibindi, utekereza mugabo wanjye ntampa amafaranga, umugore wanjye aransuzugura, bya bindi byose, kandi ari hariya hari ikibazo. Ntago nemera ko mu rugo ibibazo byose bihari biva hariya, ariko ibyinshi biva hariya, kubera ko ari umukobwa wahoze ambwira, umumama yari akirongorwa, arambwira ati ibi ni ibiki? Njye navuye mu rugo iwacu, ibiryo twari tubifite, icyumba twari tugifite, aho kuryama, ntabwo yankangisha, imodoka yanguriye ntiyankangisha, ibiki ngo aze anyitsamureho? Yose ni cyo terme yakoresheje, ariko ni ikibazo gikomeye kwitsamura. Abakobwa iyo ahageze ashobora gukomplayininga, ariko ab'imico yacu bariya bakera mama n'abandi, seri witi harya nge nka munsi ya seri witi, abo muri za 80 tukaherega dushaje, natwe abo muri za 80 haza n'abana ba 2005 baribo bararogorwa, mbona umwana wo muri 2005 akavuga icyampaye uri umugore. Ariko natwe bagiye badutangarira kera dukora ubukwe. So nibibaho, ni generation en generation turarera abana bakura. So ikibazo dufite rero nyamukuru ni uko hari generation y'abantu babifata nka tabu, ni ibintu ntakorwaho, ni ibintu bitavugwaho, ni ibintu noneho mindset bakanayinjirana no mu rugo, akagira ngo umugabo we cyangwa umugore we ni umuntu baje kubana, ngira ngo niba ari mubyara se n'ababyara kera bakinaga ububyara. Sinzi ikintu babiyereranye, ariko ako kantu karashobora kwibagirana, gashobora kwibagirwa mu mutwe wawe. Uyu munsi rero naje kugukangura ngo ni ikintu cy'ingenzi cyane. Njya nkunda buri munsi kuvuga ngo nta gihe umuntu atakangurwa, nta gihe umuntu atakwibutswa. Bibaho buri gihe. Mba urugero rw'ukuntu nibagiwe konsa umwana nabyaye neza, umwana wa mbere, bibaho no ku bandi. Hari igihe kakunyuraho ukumva ntabwo uzi icyo gukora, ukamuha ibiryo, ukamuhindura pampa, ukamukorera ibiki, ukamwoza, ariko nkumva akantu ko kumwonsa ndakibagiwe. Byambayeho ku mwana wa mbere, mbura icyo umwana yabaye atari n'iminsi ya mbere. Urumva iminsi ya mbere ubu kibe harayingira ngo konsa biranaryana bikanababaza, ariko nyuma yaho y'amezi angahe, 3-4 nyine wamenyereye ngo umwana icyo mu nda cyakize,
ngiye kubona mbona umwana ari kurira namuhindura pampa nkamureba nkabona ibintu byose bimeze neza nkavuze uyu mwana ararizwa n'iki mpamagaye mama ati se wibutse kumwonsa nibuka koko ntonkeje umwana so birashoboka ko nawe ibi iki kiganiro cyakongera kikakwibutsa ibintu uko bimera so ibiryo icumi kubera ko tukunda kubivuga hano kuri my family my first ministry ko urugo rwubakwa n'abantu babiri nibwo urugo rw'urugo hanyuma abo bantu babiri bagizwe n'ibice bitatu bafite uyu mubiri body uyu tubona twamenya ngo uriya n'umugabo uriya n'umugore afite amabuno afite ateye neza ni igikara ni inzobe aseka gutya afite imisatsi ireshya gutya agenda gutya afite impfundiko afite impingikirane afite injwiri bya bindi tubona gutya ukanamenya hariya hepfo ko ari umugore cyangwa ari umugabo turabazi tujya tubumva social media irabatuzanira n'abafite bibiri abayamafodit babibinyabibiri hari ni byinshi izo ni anomali ariko turavuga ku bantu bazima uri umugabo ukaba umugore tubibonera hano kuri body murabizi ko umugabo n'umugore twese dutandukanye ku bibiryo ngiye kubabwira icumi byo bikora ku mpande zose cyane uyu mubiri rero witwa body hakaba mu imbere mu muntu ikintu kitwa soul ubugingo icyo kintu kibamo ubushake kibamo ubwenge kibamo intelligence sagesse kibamo ubushake bw'ahantu umuntu ashaka kujya ni bya bintu byose bitagaragara mu kinyarwanda bavuga ngo ubugabo si ubutumbi babashatse kuvuga ko umuntu w'umugabo atadependana n'iki adependana n'iki murimo ikindi kintu kigize umuntu cya gatatu mwimbere hejuru ya mwimbere ya y'ubugingo soul habamo spirit umwuka w'umuntu umwuka uri mu muntu spirit ivanze na âme hari abantu babyita aura iyo umuntu apfuye bavuga ko ari cyo kintu gisohoka mu muntu ibyo sindi bubijyemo ariko umuntu agira ibice bitatu body soul aho bavuga ngo uriya muntu agira umutima mwiza mu kinyarwanda hari igihe bavuga ngo ni umutima ariko umutima mwiza habamo ubwenge habamo bya bintu byose ubupfura ntibuba gutya ku buryo wabona umuntu ahagaze ugahita uvuga ati uriya muntu ni imfura we ba determina imfura bitewe n'umuntu we w'imbere ni mu bugingo burya baba bavuze hanyuma spirit iyo bavuze ngo uriya muntu ni umukristo uriya muntu arapratika ibintu runaka uriya muntu ni umupfumu uriya muntu ni umupasiteri uriya muntu ni umupadiri uriya muntu ni umuki baba bakoze kuri spiritualite y'uriya muntu so natwe abakristo n'abandi bose bimwe twizera bikorerwa muri spirit iyo muntu ni ahantu wifuza gukonekita spirit yawe wayikonekita kuri satani wayikonekita ku mana ariko mu izina rya yesu bantu mureba isimbi rya yesu twebwe we are connected to jesus imana data n'umwana na mwuka wera murakoze cyane abamizi imana b'inshuti zanjye mukurikira iki kiganiro nta kibazo turi inshuti turakurikirana utuntu twarya ariko byibuze muri utu tuntu twarya umizemo yesu waryoherwa cyane ugafata na mwuka wera ukaba uruzuye hanyuma twigire kuri bino biryo icumi mwuka wera wasobanurire ikiryo cya mbere yaba abagabo cyangwa abagore dukeneye my dear dukeneye amazi umubiri w'umuntu ugizwe n'amazi kuri percentage iri hejuru byagira ku mugore urabona ko paraporo y'abagabo hari ukuntu tuba tworoshye ngiye kubereka iki kinoze cyanjye kiboko urebe ukuntu kiba gititira gutya amazi umugore agomba kunywa amazi silvuple umugore agomba kunywa amazi cyane n'umugabo agomba kunywa amazi ni ubuzima niba ukeneye sex iryoshye ko ukeneye ko ugira imibonano mpuzabitsina mu rugo myiza ufite ubuzima bwiza by the way reka mbabwire
kimwe mu bintu byerekana ko ufite ubuzima bwiza ni libido ni sex iryoshye urabizi ko umuntu arwaye hari ibindi bibazo ufite mu mubiri hari igihe biriya bidakunda nubwo hari igihe uba wavunitse ukugura ariko hari hatavunitse mbatere story umu mama yarwaye Faisal agwavune kuguru bamumanika kuguru amara imyaka ibiri ngira ngo Faisal ako yavuye bafite n'umwana so murumva ko yaravunitse kuguru ariko hari nago hari havunitse noneho ikintu cy'ambere ukeneye kugira ngo bibe perfect babwire ukuri ibi bintu bibaho ihene zirabikora ipusi zirabikora ngira ngo inka zirabikora imbwa zirabikora ariko niba hari ibintu umuntu yarakwiye gukora ari umuntu icyo turusha biriya bikoko bindi nuko twe dukoresha body tugakoresha soul tugakoresha spirit byari bikwiye kuryoha bikaryoha ku rundi rwego hanyuma amazi ni ngombwa kugira ngo umubiri wawe ube fresh umubiri wawe umere neza ujye unywa amazi cyane cyane y'amazi ya mu gitondo utarabyuka ugotomera amazi ku munsi ujye ubasura ko unywe litiro ebyiri z'amazi niba ushaka ko hari ahantu uzajya uhagira imbaraga kandi bikaryoha amazi ni ingenzi cyane kindi kiryo cya kabiri ukeneye no gukenera ibiryo amalegume imboga zirimo fibre epinare ni nziza karoti ni nziza concombre ni nziza amaspinach toko bino bintu bisa nk'amasalade ni byiza ko mu gifu cyawe udahora ushyiramo ibiryo bikomakomeye kubera ko hari igihe ibiryo bikomakomeye bigenda bigafata mu nda n'abantu bakunda imigati cyane bigafata mu mara bigafata n'ibishyimbo n'umwumbati n'ibiryo byumutse byumagaye noneho ibiryo bitasohoka mu mara ifite constipation ntabwo ushobora gukora sex nziza yaba umugabo yaba umugore byagera ku mugore byo bikaba ibindi bikabiha cyane noneho ibiryo biri riche en fibre wabyumvise icya gatatu ni imbuto ubugomba kurya ugomba kurya pomme imwe ku munsi ujye ufata igihe ibi bintu ndiho ndakubwira nko mu minsi irindwi y'icyumweru mu kwezi ushobora gufata igihe ukareka kurya ibiryo bisanzwe ku bantu ku barokore cyangwa se abantu bakijijwe cyangwa n'abandi bantu bajya bakora fasting igihe ugashyira igifu cyawe ukagiturisha ntikirye hanyuma ukaza kunywa amazi byaba ngombwa ukarya pomme ukarya watermelon ukarya fraise inkeri z'umukara cyangwa n'iz'umutuku bibaho za fruits nyine na orange fruits ziri zifitemo fibre nyinshi nyine nizo nkubwiye ufate pomme pomme hari ukuntu twebwe hano muri Afurika hano iwacu tuvuga ko zirahenze ariko ntabwo zihenze nka kiriya gikorwa gishobora kuguhesha imbaraga zo gushaka amafaranga cyane 500 ko n'ubundi twinyabyo tukagura akaji k'igihumbi kuki utagura pomme ya 500 mwanya wo kunywa kiriya kiji wishyizemo iki giproduit chimique ugahekenya ka pomme ukarya watermelon nayo iri muri za bya bindi by'amazi igenda ikoroshya mu mubiri watermelon ni nziza yaba umugabo yaba ku mugore hanyuma ukarya fraise inkeri ntago ziba ahantu hose ariko ahantu hagiye haba amafruit bakunze kuzigira ukazishaka ukazirya hanyuma ukanywa gombo ku bantu gombo urayikatakata ukayiraza mu mazi ukaza kuyinywa nayo ni nziza Shea seed nayo iyo wayiraje mu mazi cyangwa ukayinywa mu mata cyangwa mu biki n'utuntu tw'utubuto duto natwo uradukoroga ukatunywa so ibyo bintu mbabwira ukabikora régulièrement bizana bitera akanyamuneza bizana libido bizana za estrogène bikazamura amadopamine nyine bituma mu mubiri w'umuntu hamera neza nababwiye ibiryo umuntu arya kugira ngo sex iryohe ujye urya uri conscient hari umuntu ureba ukabona ntago yibuka igihe aherutse kurya nta nubwo yibuka n'ibintu yariye niba yahekenye frite niba yariye niba atariye ntabyo yibuka muri make abanye n'umubiri nk'umuturanyi bangana
umubiri wawe ugomba kuwufata neza kuko ni utuma ukora bya bindi byose wita iby'ubwenge cyangwa iby'amafaranga cyangwa n'ibindi byose umubiri wawe ni wo utumye uba umugabo cyangwa umugore ugomba kuwitaho bitabaye ibyo nimugera ha handi uzaguha result ingana n'ukuntu wawitayeho icya gatanu icya kane cyangwa icya gatatu icya kane chocolat chocolate y'umukara hari shokola hari shokola yindi banywa mu cyayi hari shokola ziriya barya reka nkubwire ngo shokola yongera libido ukumva libido ni nyivuga umve ko ari ubushake bwo gukora sex n'uburyohe ukundi uba wumva ubikora ubishatse atari ukubikora gusa ngo nugupfa kubikora nyine bikazamura ka kantu k'akanyamuneza ko kubikora ubishatse kandi ubyishimiye kandi biryoshye niyo mpamvu navuze ngo bituma umuntu akora sex iryoshye shokola irimo cyane niba ntacyo umuganga yakubujije wagura shokola wagenda ukagura shokola rwose ukayirya ukumva ukuntu karyoshye kaba kanaryoshye na shokola noir hari igihe itaba iryoshye ariko ukayirya kubera ko nigera mu mubiri hari ibintu iri bukoremo bikaza gutuma uza kuryoherwa uri muri cya gikorwa cy'abantu bakuru ikintu cya gatanu ni ishyushyu ishyushye amata ashyushye arimo kibyo byo ndabizi ko abantu benshi mubizi ishyushyu ishyushye irimo ubuki ukakanywa gashyushye ku buryo ubira ibyuya nyine ukajya wumva uri kubira ibyuya ukagotomera ishyushye nyuma y'isaha nyuma y'amasaha abiri uba wumva wongeye kandi gusubirana ubuzima buryoshye cya gatandatu ni spice tea ni icyayi cya tangawizi ni icyayi kirimo cloves cloves ni karafu harya cloves mu kifaransa bazita clou de girofle zirahari n'amafu yazo no mu alimentation no mu isoko basigaye baba bazifite ukazitsindagira cloves ifasha ibintu byinshi mu mubiri ariko izanagufasha na hariya kongera kandi kugarura uburyohe icyayi kirimo indimu ugashyiramo umucayicayi ugashyiramo tangawizi ugashyiramo umwenya kino cyayi cyacu nyine gisanzwe ariko ukagiteka neza kiryoshye ugashyiramo nyine ginger tangawizi ugashyiramo cloves ugashyiramo indimu ugashyiramo umucayicayi hanyuma teyi murayizi iyo twita teyi ariko yitwa romari niko tuyita imwe imeze nka siple kiriya cyayi nuzajya wumva ufite crise hari ahantu usigaye wumva bitaryoshye usigaye wumva uri kubikorera icyo imana yabiguhereye nyine uzajya ufata cyayi teyi bayita teyi bamwe babita romari ni ibintu bimeze nka sipure tunabikoresha nk'ibirungo ubifate ubiteke mu mazi mubigire nko mu rugo amazi yo kunywa mu kinywe nk'icyayi nijoro mu gitondo saa sita tase imwe ukinywe gifite ukuntu cyongera kikazana kikarifureshinga umubiri ukongera ukumva uburyohe buraje icya karindwi ibiryo byo mu mazi seafood amasamaki samaki yongera libido indagara ibintu nyine byo mu mazi cyane cyane ukibanda ku bintu bifite vitamin A ibintu bifite zinc nyine bya bintu na vitamin C nayo yongera urumva harimo akadimu muri za spice tea byose biragenda bikarifureshinga umubiri amaraso agatembera neza amaraso ashyushye bikongera kandi bikagira ikindi kintu bikora hanyuma icya munane romari nari nayivuze cayenne pepper hari isuka hari urusenda rwitwa cayenne pepper ruba mu alimentation cayenne pepper ushobora kuyikoroga mu mazi ugahita uyigotomera cayenne pepper ni choix de iyongera libido ukongera ukumva sex iryoshye hakaba hari na icya cyenda avoka cyane cyane ku bagabo avoka n'urunyanya ugafata salade ukarya avoka yonyine ukarya n'urunyanya wakora n'igitunguru cy'umutuku ugafata igitunguru cy'umutuku ugafata ugashyiraho indimu ugashyiraho huile d'olive hanyuma avoka na avoka nyine na ka wasa kukaminjiraho na ka cayenne pepper avoka n'urunyanya
ukabirya ukabirya ukumva mu nda yawe urabihaze bien washaka ntuze kurya ibindi biryo ukabanza ukareka buri umubiri hari regime ushobora kuwuha ukarefreshinga umwijima ukaruhuka bya bintu tubiha by'amavuta nyunyu amasukari bigenda bikarushya umwijima bikarusha pancreas bikarushya ari ama partie yose kandi ibyo byose iyo bigenda byangirika bigenda byica libido n'ubundi ugasanga ufite stress iterwa nuko mu nda yawe harimo ibiryo bimaze iminsi byinshi kandi ibyo gihe niba ufite stress ntago washobora gukora sex iryoshye ntago bibaho ugatangira guhunga urugo rwawe ugatangira gutinda gutaha wanga ko usanga umugore yaryamye kugira ngo ataza kukubaza bibaho cyane ikintu cya cumi hari supplement inyongera gaciro hari omega gatatu hari utuntu twinshi ariko utwo ngutwo two ntago nakugira ngo ugende utugure uzagende ushaka umuganga wabugenewe umubwire kutajya uryoherwa kumaze iminsi byanga ku bagore iyo byanze wenda ntibirabura cyane ariko abagabo iyo byanze mwebwe ibyo bita birabura cyane so washaka umuganga wibyihererana wituma baguha iyindi shusho wikwiyita yandi mazina mu mutwe wawe ahubwo ushaka umuganga w'umuprofesionel umusobanurire uko bimeze hari uduti yagenda guha akaguhindurira humura rwose ni ibintu bisanzwe bishobora kuba byatewe ngarutse ku kindi cyiciro cya kabiri cyo mu bugingo hari igihe byanga kubera ko wamenyereye kwikinisha ni indwara mbi ifata mu mutwe ubundi mu buzima busanzwe sex ni igikorwa cy'abantu babiri ni igikorwa bibiri iravuga ngo ababiri baba babaye umwe kandi baruta umwe kubera ko iyo umwe aguye undi aramubyutsa kabiri iyo baryamye barasusurutsanya so kwikinisha ni indwara yica ubwonko bwawe ikakubwira ngo umunezero ubasha kuwiha biragora ku muntu ukunda kwikinisha cyangwa uzi kwikinisha kubaka kuko presence y'undi muntu mu buzima bwe ntabwo ayiha agaciro cyane kuko abashoboye kwizanira umunezero kandi uwo munezero wizanira uri wenyine ari byo twita kwikinisha ni abadayimoni buriya ni demo there is a spirit niyo mpamvu mbabwira ngo bifatanye umubiri umwuka n'ubugingo ubu uri kubikorera muri ame yawe iri gukorera mu mubiri ariko spiritually hari spirit iba iri kugusheyaringa uwo munezero ntabwo ari wowe ububyikorana so biragatsindwa kwikinisha masturbation ni kimwe mu bintu bituma sex itagenda neza yaba umugore cyangwa umugabo wamenyereye kubikora bijya affecta relationship yawe n'uwo mubana kubera ko ugira tendance yo kumva ko uri bubyikorere undi muntu abaje kugusagarira mu buryo bw'umwuka harimo ikindi kintu kiri aho witegereje neza wasanga ufite umugabo wa nijoro cyangwa umugore wa nijoro n'izindi mpamvu nyinshi zitandukanye washaka umushumba wawe cyangwa undi muntu uguhagarariye mu buryo bw'umwuka ukamubwira icyo kibazo nubwo ubikora wihishe nubwo nta muntu ukureba nubwo wabihisha umugore wawe cyangwa umugabo wawe ndakumenyesha ko icyo kintu kimeze nabi waratewe ufite satani na bene wabo bose urabatunze muri izo ntoki zawe n'ibyo bindi byose ukoresha remember n'abantu bakoresha za sex toys reka mbabwire ngo ibyo bintu mukoresha ni satani uhagaze muri icyo cyumba cyawe ni satani uhagaze aho ngaho uriyangiza umubiri uriyangiza mu bwonko noneho bikangirika na spiritually nuvuga ngo ni ibintu bitatu bikorwaho iyo turi gukora sex tuyikora mu mubiri body soul yacu irakora niyo y'amarangamutima y'umunezero n'ibiki byose na spirit igakora so ahangaha masturbation niba ujya uyikora uyihorere hakiri kare rwose kandi niba hari ingaruka uri kubona zakugizeho ugende kwa muganga bagufashe kugenda uyireka buhoro buhoro cyangwa usenga imana ishobora no kubigukuraho rwose danko hatabanje kujyaho izo etape byose birashoboka hanyuma ikindi kintu gukora siporo ni ingenzi exercice physique iyo umubiri uhora wicaye hamwe ziriya parties hariya zikora sex n'izindi zose mu mubiri zikanyaraye biba byiza iyo ukora ama exercice ama squat yo kwicara ukazamuka hariya ama muscle ukagenda uyapanura uyagira gutya
natation koga muri piscine ushobora gukora kamarche ushobora gukora squat yandi yo kwicara uzamuka ibyo byose byongera libido bituma imitsi yahari yumva yoroheje hanyuma hejuru ya sport ikindi kintu dufite abantu b'imfura bakuze bazi ko ibyo bintu ari bisatani reka nkubwire ngo muri sol yawe ikibazo ufite wamaze igihe kinini uzi ko birabintu ari bishitani ari ibintu bitavugwaho umugabo n'umugore mukicara mukabana yewe communication yanyu ibiryo byahiye abana baraho bimeze bite mudashobora kuvugana kuri kare ya kantu ushobora kubaza umugore wawe ngo shere waryohewe ushobora kubaza umugabo wawe byari bimeze bite biraryoshye umvaga bimeze gute ejo tuza performing gutya mukagenda mu performing mu performing wera wanezerewe gute ni uruhe ruhande rwa kunejeje ni rya rumezerwa nagakimba nakoze iyo ubonye binezerewe so kugira ngo mubiganireho mu ijoro rimwe ngo bibaye ibintu uzicara ahantu hamwe uvuga uti ibi bintu ntago bikiri ibishitani ni ibimana nukuramya imana ubwire ubwonko bwawe inshuro nyinshi iyo exercise nange ubwange narayikoze ubwire ubwonko bwawe ibi bintu ni ibintu by'ubumana ntago ari ibisatani donc ukagenda upraising ku buryo kwambara ubusa imbere y'umugabo wawe cyangwa umugore wawe mwambara ubusa ntimugire isoni ntimubanze kuzimya amatara mbere y'uko mubikora mugahengera ijoro ku manywa y'ihangu ku manywa y'ihangu saa munani rwose mukabikora intentionally mukabwirana ko atari ibishitani ukiyegzerse ukajya muri miroir ahantu cyangwa ukabivuga cyane ugafata n'amatwi ukayafunga ukavuga ati ibi bintu ni ubumana ni ubumana ni ubumana ugashakisha ukuntu bikuryohera ukabisubiramo inshuro nyinshi kugira ngo soul yawe wa muntu w'imbere yawe ye gukomeza kujya ko hari igihe ujya kubikora wa muntu w'imbere yawe akavuga ati ugiye gukora ibishitani kandi aravuga ntiwumve ariko umubiri uramwumvira bigahita byifunga cyangwa ukumva ni ibintu by'abantu b'abapfubuzi ba vendaya baraho ukumva ushaka kuvuza karuru ariko ukanga kukavuza ngo ntabindaye so no ku training your soul kugira ngo ibashe kumva iri kugenda ibimenyera buhoro buhoro remember imana yaduhaye sex for two things kugira ngo tubyare twororoke icya kabiri kugira ngo tunezezanye ni ubushake bw'imana ntago ari ibishitani wenda mu gihe kitari byo n'ahantu hatari byo ni igikorwa cya satani ariko batureze tukiri abana no muri sosiyete no muri culture yacu ari ibintu ubona ukavuga nta uvuga nta ukoma noneho no mu mutwe wacu bikaba biri kutwica dufite abantu benshi bemera bakajya kwepanwisa ahanze aho kugira ngo babikorane n'abagore babo kubera ko bamaze kubereka cyangwa n'abagabo babo bamaze kubereka image y'ibintu uko babifata ariko sibyo mwakwicara mukabiganira uri umugabo n'umugore so wowe uri kunyumva ukabugejeje kuri uyu munota gufata sex mujye muyifata nk'uko umuntu yavuga ngo ibiryo biraryoshye agatanga compliment cyangwa akavuga ngo warimo umunyu mwinshi nta mavuta arimo cyangwa ibiki nimugera mu cyumba cyangwa niyo mwafunga mukabikorera muri salon abana badahari baragiye mu mavakanse mukajya muri douche mukajya ahantu hariho hose mwe kubifata nk'ibintu biraho nibyo bintu byo guhindagura byongera libido mutagumye ahantu hamwe muri position imwe mwabigize ibintu byo gukora bafunza amaso so mubikore nk'ibintu byo kwishimira byo kunezerwa bizamura libido ukabikora noneho wumva unezerewe atari ibintu byo gupfa gukora gutyo ikindi kintu cya nyuma sorezaho umuntu utararyoherwa na rimwe habaho kuryoherwa habaho no kurangiza kurangiza no kugera ku buryohe buri kuri top bwa bundi bwa cyane hanyuma ukamanuka ukiruhutsa ukumva kweri ugezeyo neza umuntu utararangiza utarakora sex ngo wumve uryohewe bya vrai uri umugore cyangwa uri umugabo ngira ngo abagabo bo si kenshi haba harimo ikindi kibazo wajya kwa muganga usabifatira umwanya ubigire kwa muganga kuko umuntu mubana uramuvuna kubana n'umuntu ni nko gutwara imodoka uri kuyisunika nta moteri igira rero ako kantu karabishye kubaka urugo aho ni nko gutwara imodoka itagira moteri ukaba uyishe ibintu shakisha ukuntu umenye ukuntu biriya bintu biryoha umenye ukuntu barangiza umenye udutekinike ayo mazi bakubwira uyamenye ukuntu bayamena uyamenye ukuntu bayarekura kubera iki wajya kwishyiramo ibintu nk'aho ari ibintu by'abantu bamwe
ntago ari iby'abantu bamwe ngo bibi bya bamwe cyangwa hari nk'umugore ukubwira ngo ajye ajya kubikora handi ngo uge sinshoboye biriya bintu. Izo ni code no gufunga mu mutwe kubera iki utabishoboye. Nawe ubwawe bigomba kukubera umunezero. Kutanezerwa si umuco, si nabyo byasobanura ngo umunyarwanda kazi cyangwa ngo umuco w'iwanyu ngo guki. Ahandi hose uzaba umunyamuco usibye mu cyumba cyawe imbere y'umugabo wawe rwose ni nko kuvuga ngo uranga kwasama ngurye. Na kera nubwo batubeshyaga ngo imfura ntizirya ziranywa zariraga mu cyumba wabaho gute sutarya bariraga mu cyumba aho abantu batabona kwanga kwasama no guhekenya imbere y'abantu ariko hatagaragara barabikoraga wenda singa usabye ngo uhite utangira ngo ujye ngo basi ni no mu cyumba basi wanazimije n'amatara ariko uryoherwe umve biryoshye. So impamvu ni nyinshi ariko ndakubwiza ukuri niba utagira uryoherwa ngo ube excited turyoherwa bitandukanye. Aba introvert baryohererwa mu imbere, aba extrovert baryoherwa basohora amarangamutima yabyo. Nabyo kandi ntago wabigira. Abantu twese ntago duhuje imbaraga zo kuryoherwa no kubikora. Selon personnalité rimwe ugejeje hano uzanyandikire muri comment nzabakorere difference iri hagati y'uburyo abantu bakora ama sexe bitewe na personnalité yawe. Ababikunda cyane, ababitabikunda, ababikunda kubivuga ntibabikore, ababikora ntibabivuge, ibyo byose twazabikoraho. Ariko hagati aho ngaho ubimenye ko biriya ari igikorwa kiramye Imana cyo kwiyepanwisa imbere y'umugabo wawe, y'umugore wawe, nta soni nta n'ikimwaro. Mujye mubiganiraho. Ubundi harimo abantu barabanza bakareba pornography, ntabwo ari byiza. Bibiliya iravuga ngo kirazira kureba ubwambure bw'undi muntu. Uwo mugabo uri kureba uwo mugore w'imanyagura gutyo n'umugore uri kureba umugabo w'abandi w'imanyagura, ujya gupima sex y'uwo nguwo n'ibimeze nk'iyuyu, birangiza ubwonko. Abantu bakina pornography haba ari undi mwuka ubari inyuma, indi spirit ibari inyuma. Abantu benshi bagiye bajya gusambana kubera kureba porno, abantu benshi bagiye bajya kugura indaya kubera kureba porno, abantu benshi binjiriwemo n'umwuka wo kwikinisha kubera porno, abantu benshi binjiriwemo n'umwuka wo gupfa, wo kurwara ibirwara bidakira kubera ama porno. Ntawe uzi abakora ziriya video ibyo baba babidedicatinze n'ibyo baba bashaka. Baba bari mu bucuruzi baranatubeshya mu mutwe, ukabona ni nkaho ari ibintu byamaze nk'amasaha angahe. Ntibibaho, ni ibintu bafata bakabigira amasaha, biri bizarre. So biriya bintu byica ubwonko. Please bantu mumenyereye kureba porno mushatse mwayireka mugatangira bushyashya, mukajya mubiganiraho, mugafashanya kugira ngo ubushake buze. Gushiturisha porno ntabwo ari byiza, ni icyaha. Kandi ikintu cyose cyitwa icyaha si uko wenda Imana nta n'inyungu ibifitemo kuri yo kukubuza kuryoherwa, ahubwo ibibona yuko hari ikibi cyihishe inyuma y'icyo kintu muri bujye gukora. Harimo facteur nyinshi zica mu bwonko bw'umuntu. Ibibi uri bukuremo nyuma yo kuryoherwa ku kanota, iyo minota nibyo byinshi kuruta uwo munezero wajya kwenjoyinga. So birashoboka rero muvanemo porno, mwikuremo ibyo bintu, mushake utwo tuntu munywa, mushake utwo tu exercice mukora, ubibwire ubwonko bwawe ngo c'est bon, biraza kuryoha, ok, n'ibindi byose. So reka mendeke aha nakagaruka ku isimbi rya Yesu. Ikaze ku isimbi rya Yesu TV, muri kumwe nanjye isimbi rya Yesu, coach, counselor, mentor, motivator. My family, my first ministry.